nanone rwose uririmbe Yesu mwama imazweyo muri iki gitondo nushyirwe hejuru izina rye ryogezwe yego yanogutseje nukushobora byose kuturinda no kutwoza tukujejwe cyane cyane n'umushobora byose hana kimwe kikunanira hana kimwe kinanira iryo zina ryawe ushobora byose kuturinda no kutwoza ibicumuro byacu no kutwoza ibyo twagucumuyeho tuzamuye amaboko twese tuti Yesu
ryawe ryumvikane muri kino gitaramo. Dutaramira umwami w'abami waduhaye izina, yadusangije izina ry'umuryango we, yadusangije izina rigiye kugira ngo abe ari byo witirirwa. Nyemerera uhumirize ku maso yawe, winjire mu isi yawe y'ibanga, uvuge ngo nta rindi zina nizera uretse iryo ngiryo. Uhumirije ku maso yawe uvuga uti nta rindi zina nizera uretse izina ryawe Kristo Yesu. Iryo zina ryambereye ubuhungiro, ryambereye ibyiringiro bidakoze isoni. Nasanze koko ibyo ibyanditswe byavuze kuri iryo zina ari ukuri, kuko naritabaje igicuku kinishye nkabona ubutabazi bwihuse. Zamura ijwi ryawe rwose uvuge ngo ndi muri abo ngabo bazi gukomera kw'iryo zina. Ese waba umaze kuribona utabarwa no mu gicuku, mw'ijoro hagati ukavuga ngo mwami Yesu akagutabara? Haleluya! Ngaho zamura ijwi ryawe nawe uvuge ngo ndi muri abo ngabo babonye iryo zina, ndi muri abo ngabo bahamiriza gukomera kwaryo, ndi muri abo ngabo babonye guseruka kwaryo. Oh my God. Zamura ijwi ryawe rwose, ntugire isoni byo kurihamiriza. Wigeze kurihamagara uri wenyine, aho wari wabuze ubutabazi uti umwami Yesu, maze riraseruka. Niba warigeze kurihamagara igicuku kinishye wabuze ukugira, nawe uri muri aba ngaba bavuga ngo ndi mu bahamya gukomera kwaryo. Iryo zina si igipindi, iryo zina si ibyo tubyitirira. Twabonye imbaraga zikomoka muri ryo, twabonye indwara zikira zari zarananiranye, twabonye inzira ziboneka aho zitari ziri. Oh my God. Abateranye uyu munsi baravuga gukomera kw'iryo zina ryawe, baravuga gukomera kw'iryo zina ryawe, baravuga ko nta bundi buhungiro buriho, nta handi twakubahaka hakomeye hatanyeganyega buretse kuri iryo zina. Zigera ribaho, tuboneramo gutabarwa, tuboneramo agakiza uretse izina ryawe Yesu. Zamura amaboko yawe nawe uzamura ijwi umuhamirize, vuga ngo nanjye ndi muri abo ngabo baribonye. One more time, one more time. Hey! Ntiwiyumanganye rwose uvuge gukomera kw'iryo zina. Muri iki kibanza tuhuzuza ibigwi by'iryo zina, reka iki kibanza tutuzuza ibigwi by'iryo zina. Ni izina ritigeze ridukoza isoni, abakiranutsi tubihungiramo tukabona ibyiringiro. Nta rindi zina, nta rindi zina, isino ijuru, nta niriza
zina ryawe ryubahwe muri iki kibanza, iryo zina ryawe ryubahwe mu miryango yacu, iryo zina ryawe ryubahwe mu gihugu cyacu, iryo zina ryawe ryubahwe. Zamora, zamora, zamora.
ngiye kugusaba bitaba indirimbo gusa uvuge ngo mu muryango wanjye izina rya Yesu ryubahwe, mu gihugu cyanjye izina rya Yesu ryubahwe. Zamura ijwi ryawe ntibibe gusa indirimbo ahubwo bihinduka isengesho. Nyemerera rwose nturebere, winjire mu isi yawe uvuge ngo izina rya Yesu ryubahwe mu muryango wanjye, mu gihugu cyanjye, muri bizinesi yanjye, mu bana banje, izina rya Yesu ryubahwe. Zamura ijwi ryawe ndagusabye. Izina ry'umwami ryubahwe, izina ry'umwami ryubahwe mu buzima bwacu ryubahwe, hejuru y'amazina yose amaze imyaka yarigize ibihanda. Izina rya Yesu ryubahwe hejuru y'icyitwa igihombe cyose, izina rya Yesu ryubahwe. Senga senga muvandimwe ubwe izina rya Yesu ryubahwe mu buzima bwanjye ryubahwe, muri aspe zose z'ubuzima izina rya Yesu rishyirwe hejuru. Senga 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 parakatosha ekela kushataha rekede konsata, izina ryawe ryubahwe Kristo Yesu. Ibihe n'ibihe, ibihe n'ibihe izina ryawe rishyirwe hejuru. Dutuje ndagusaba ngo uzamure ijwi ryawe dusenge uvuge ngo izina rya Yesu ryubahwe mu buzima bwanjye. Fata iminota mike uvuge ngo izina rya Kristo ryubahwe. Ijwi ryawe ntago ryumva, zamura iryo jwi uvuge ngo izina rya Kristo rishyirwe hejuru, hejuru y'andi mazina yose, hejuru y'ibihombe bimaze imyaka, hejuru y'ibyitwa ibijyananiranye. Izina rya Yesu rishyirwe hejuru muri iki kibanza, riremerere ibyari bikuremereye byose. Ijwi ryawe riracyari hasi rwose, zamura ijwi. Izina ryawe rishyirwe hejuru mwana, izina ryawe ryubahwe muri ubu buzima bw'aba bantu. Bimenyekane ko nta rindi zina ririho ryo kwiringirwa, aho twirirwa umunsi ku wundi. Izina ryawe ryubahwe, ukorera imirimo ikomeye kwiyubahisha, ukorera imirimo ikomeye kwiyubahisha mu buzima bwacu mwana. Hatabakonso pradakiba shebranka proso prakanto pradekaba jebranka doso prakivana prados nakaba e parlo comproso pradika e kankubra shebranki damaskata. Izina ryawe rishyirwe hejuru mwana, izina ryawe ryubahwe mwana. Indirimbo zishobora kuririmbwa ariko ushobora kuzihindura intwaro yatuma byose bikugendekera neza. Zamura ijwi ryawe rwose umunota umwe uvuge ngo izina rya Kristo ryubahwe iwanjye. Uvuge ngo gasopo ku yandi mazina, gasopo ku byari biremereye, gasopo kuri bya bindi byigize ibihanda. Izina rya Yesu ryubahwe. Ibihe n'ibihe niryubahwe kugera ku mpera z'isi, niryubahwe. Ibihe n'ibihe niryubahwe kugera ku mpera z'isi, niryubahwe. Ibihe n'ibihe niryubahwe kugera ku mpera z'isi, niryubahwe. Ibihe niryubahwe kugera ku mpera z'isi, niryubahwe. Umuryango wanjye ryubahwe, iwacu ryubahwe, ku gasozi k'iwacu ryubahwe, niryubahwe, ku musozi w'iwacu ryubahwe, iwacu ryubahwe.
ikirenge ububabare bwose bupfukame izina ryawe rishyirwe hejuru mu marangamutima ryawanjye yubahwe ahari ibikomere hahinduka indirimbo niryubahwe ibihe n'ibihe birakenewe ko iwacu ryubahwa birakenewe ko iwacu ryubahwa niryubahwe ibihe niryubahwe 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 kugera ku mpera z'isi niryubahwe ibihe n'ibihe niryubahwe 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 kugera ku mpera z'isi niryubahwe ibihe n'ibihe niryubahwe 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 kugera ku mpera z'isi niryubahwe ibihe niryubahwe kugera ku mpera z'isi niryubahwe. Zamura amaboko yawe hejuru y'umuryango wawe uvuge iwacu ryubahwe. Aya maboko ni ikimenyetso cy'intsinzi iwacu. Aya maboko azamuye ni ukuvuga ngo ni intsinzi y'izina rya Yesu iwacu. Ibihe iki ni ikimenyetso cy'intsinzi niryubahwe. Atakosha kaprakepeka ukakatwa fibaswa nakata rekede kaskata ibihe uhagaze iwanyu mu mutambyi zamura amaboko uvuga ngo ryubahwe. Hey, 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 hey. Kugera haleluya. It's the Lamb of God.
urera urera mwami we urera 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 Yesu urera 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 ere urera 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 uruera nami kandi ijambo ryawe mwami nukuri amasezerano yawe mwami amasezerano yawe iyahinduka uruera uruera nandi kandi ijambo ryawe nukuri amasezerano yawe yahinduka niyo mpamvu ongera umuzamure amaboko uti dushime izina ryawe mwami we niyo mpamvu dushime izina ryawe bwa nyuma nanone niyo mpamvu yes dushime izina ryawe tumuvugirize impundu uwo mwami arakwiriye okay hallelujah ushimwe mwami turagushima hallelujah turagushima oh hallelujah shima turaguhimbaje ora sete kerebore shima shima lili sikitala bo shima kabia turagushimye mana telekuperiasi tugushimiye kuri kumwe natwe talasekitalabo tugushimiye kuri wohora talasikabole tugushimiye kuri kumwe natwe mwami Yesu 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 wino ukora imirimo itangaje wino wigaragaze kuri buri muntu wese wageze imbere ya fetesa loleze kita lolede kirebo nefaya besolede kirebo beledesa urakoze man urakoze kuri kumwe natwe urakoze mwana urakoze kubwo kukuramya no kuguhimbaza tubanye imbaraga zawe tubane kubahoka kwawe tubanye no gukomera kwawe gumya rero ubane natwe mwuka wera gumye gukontorora iki kirere imbaraga z'Imana zigumye gukora waje arushya ruhuke waje arwayakire imbaraga z'Imana zigaragare au nom de Jésus mu mbaraga z'Imana mu kubaho kw'Imana icyubahiro kibi cyawe Mana ugumye gukorera hagati muri twe biciye mu ndirimbo biciye mu ijambo kubaho kwawe kugumye kuganze muri riteraniro tugukomeye amashyi tugushima mwami Mana izina rya Yesu amen amen tugihagaze reka sabe na buri muntu wese ahagarara imbere y'Imana reka duhagarare imbere y'Imana ndikumva presence y'Imana muri riteraniro ndikumva imbaraga zibohora muri riteraniro Patrick Imana iguha umugisha cyane dukomere Imana amashyi haguruka imbere y'Imana zamura ibiganza oh haleluya
ni ikihe cyifuzo ufite imbere y'Imana? Yesu ari hano, Yesu ari hano kugira ngo aturengere kandi aturwanirire. Imana irakoze kandi irakomeje akazi muri iri teraniro. Tugihagaze reka twakira umushumba mukuru, tumwakire dukomere Imana amashyi, azatwakirira abashyitsi. Ayo mashyi tuyaha Imana. Oh haleluya, haleluya, tuyongere Imana. Oh haleluya. Yes. Kuturinda waraturinze, ukomeze mwami kuturinda. Ayiwego kuturinda waraturinze, ukomeze mwami kuturinda. Ayiwenga bera bose mwami warabarinze, ukomeze mwami kuturinda. Waraturinze mwami wanjye. Ayiwe igihugu cyacu mwami warakirinze, ukomeze mwami kukirinda. Ostana Grovai. Ayiwe itorero yacu wararinze mwami, ukomeze data kuririnda. Amashi, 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 amashi. Kubyina. Ayiwe abana bawe bose warabarinze, ukomeze mwami kubarinda. Ayiwe n'abashumba bose warabarinze, ukomeze kubarinda. Waraturinze, ukomeze kuturinda. Oh hallelujah, hallelujah. Amen. Itangazo rivuye ku ndiba y'umutima. N'uwanjye ndumva ari amarangamutima mfite. Ntabeshera Imana ngo Imana iravuze. Yesu nashimwe cyane. Ariko nyine kuko dukorana nayo, iravuga tukumva tukavuga, twavuga ikumva igakora. Muvunya ngo amina cyane. Ntago naba natanduke. Ndumva rero hari amarangamutima ambwira ngo wowe bamuneza uyu munsi urareba icyo bibyara. Haleluya. Kandi hano hari icyubahiro cy'Uwiteka Imana. Patri, uku nukuri ko twari tugiye, numvaga nagiye. Siteze rwaho. Muretse mu kanya naho mu kanya gato. Yesu nashimwe cyane. Mbaraza mugezo ngo urumva ibivumvura bitagiye by'abazimu n'abadayimu. Urumva nta ngunzu uzatangira gutera umuntu uzigenda. Abana b'Imana iyo bateranye, haleluya, icyubahiro cy'Uwiteka kiramanuka kikabagota. Icyubahiro cy'Uwiteka. Abana b'Imana iyo bateranye, haleluya, icyubahiro cy'Uwiteka kiramanuka kikabagota. Iyo bateranye gusa, icyubahiro cy'Uwiteka kiramanuka kikabagota. Kiramanuka kikabagota. Kiramanuka kikabagota. Muvuge ngo kiri hano rero. Icyo cyuro cy'Uwiteka Imana ntabwo kirize kuvanga n'amadosiye apfuye y'abadayimoni. Uyu munsi birasobanuka mu izina rya Yesu. Noneho kuko iri teraniro inyuma yaryo nta kindi kiriyo. Reka mbabwire, ntago ndi wakera wa kare cyane, ariko ibintu bibamo ibanga. No mu mwami Sawuli ingunzu n'imbwebwe zajwigiriye ngo baravugije ngo ninde wahumanura uyu mwami. Baravuga ngo hari agahungu kamwe. Muvuge ngo hari agahungu kamwe kararirimba kacuranga, ibyahumanye byose bigahumanuka. Dawidi baramuzana rero, haleluya. Maze ngo umuhimbyi w'umuhanga nawe yinjiye mu nganzo, aravuga ngo
Dawidi yari umwana mwiza unezeza Imana, acuranze gusa, ahimbaje gusa, imyuka mibi gaho. Patri, ngwino mbanze ngusuhuze, uri munini ndaguhobera mu izina rya Yesu. Chabona sire reka mondra inveyi. Haleluya. Tuvuge ngo ahabwe umugisha umukozi w'Imana, ariko hamwe n'umufasha wiwe hijyaho mwana. Stress Imana igumisha cyane. Hanyuma nyene mu kanya Yesu nashimwe cyane. Mwicara mu cyoro cy'Uwiteka Imana, hanyuma twakirane. Ariko ugubwe neza, uyu munsi ni uw'Imana. Bwira mugenzi ngo uyu munsi ni sabato yawe nawe. Ntagiye mu ruhuko isabato ariko. Mugire vuba gahunda zirava. Ako nta sabato ugira. Mbariza mu nta sabato ugira. Nta kiruhuko cy'umunsi w'Imana ugira. Stress kuwa mbere paka kuwa gatandatu no ku cyumweru. Ruhuko uyu munsi ni sabato. Haleluya. Haleluya. Imana ibahe umugisha cyane. Turabashuje mu izina rya Yesu. Mugire umugisha w'Imana. Ndagira ngo twakirane. Reka nakire mu bishop abasuhuze mu izina rya Yesu. Reka nakire reverend abasuhuze. Pastor Fidel abasuhuze. Mama Pastor Gasana abasuhuze. Pastor Jean Pierre Mama Pastor Asumuta. Pastor Eugene Mama Pastor we abasuhuze mu izina rya Yesu. Amashimisho ku Mana yacu. Pastor Gabi Mama Pastor arahari. Yego mama. Imana ibamugisha cyane. Amen. Haleluya. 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 Murahari? Ndagira ngo nsaba diakoni nabo basuhuze. 1 2 3. Amen. Imana ibahe umugisha cyane. Reka sabe light nayo basuhuze. 1 2 3. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe cyane. Protocol 1 2 3. Amen. Imana ibahe umugisha. Abana mu rugo muracyariho? Muracyahari? Umwami aracyakora imirimo? Uracyahumeka? Ritararenga wumva itangazo ry'amahoro. Mu izina rya Yesu. Haguruka utere haleluya. 1 2 3. Amen. Imana ibahe umugisha cyane. Tugeze umwanya mwiza kwakira abashyitsi rero. Bashyitsi beza umugisha kandi bahamagawe n'Imana. Amen. Reka sabe Pastor Fidel ndetse na Mama Pastor we mukozi w'Imana. Imana imugisha cyane. Reka tubakire dukomere Imana amashi. Mube nk'abagira batya mu basuhuza abantu barambura ibiganza. Imana ibahe umugisha cyane. Imbaraga n'amavuta menshi cyane. Imana ibahe umugisha cyane. Turabakunda kandi ntago muri abashyitsi noneho ni mondeza mu gikari kwa data. Amen. Haleluya. Rene igera hano. Stress waje hano. Waje. Muzamurisha cha tish. Boniki tarasiri. Yesu nashimwe cyane. Ariko reka murabona Imana itarahamagaye. Murabana badasase. Murabona umwe atari mushiki wundi. Ni mushiki wundi? Marabyanze. Erega mubizi neza. Sesuraho kumana gusuhuza. None se ko bagutanze umushi uko wici hari barimo gukorana hano. Ariko nta kundi biterwa n'icyazo n'intuze. Hanyuma rero abana bakozi b'Imana. Nakoze cyane. Hako ubundi. Ngira murabona Rene Patrick ari kumwe n'umufasha wiwe Stress. Murabazi? Utabazi nuwapfuye. Ako ni kuzimu ngira barabona. Ariko umuzima uhari muri Kristo Yesu. Aba bantu arabazi. Murambura ibiganza mu basuze bano bantu. Yesu nashimwe cyane. Mukanya numvaga ubwiza bw'Imana, numva kubaho kw'Imana kubera umuhamagaro n'amavuta bari ku bantu rata. Ngira mugenzo ngo Imana yawe ikwiye kuboneka. Namwe turabakiriye. Turambura ibiganza tubakiriye. Namwe bakiriye. Imana ibahe umugisha cyane. Ko kwiza kw'Imana kubana nawe. Imana ikire rwose. Nanyanga dahagarara wenyine. Nushaka umugezeyo uzagaruke ejo ntacyo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Hari abandi bashyitsi bari hagati muri twebwe. Wenda hari tutabashije kumenya. Ariko
ndagira ngo muhaguruke bashyitsi beza. Sinumureba erega Imana ibaha umugisha cyane. Imana ibaha umugisha. Imana ibaha umugisha. Imana ibaha umugisha. Haleluya. Reka abashyitsi bacu bahagurutse natwe duhagurukana nabo tugiye kubakira tubiyegereze muri yandamukanye y'abana b'Imana. Dushima Imana. Haleluya. Hari n'abashyitsi batemera kujya bahaguruka batumva ngiye nigirira n'isoni shwe batazamenya ko naje hano, ariko ibya hano bijyane mu izina rya Yesu. Nta bindi bihari, ni ibihumuriza kandi birenze ibihumbi n'ibihumbi n'ibihumbi. Amen. Haleluya. Muri yandamukanye y'abana b'Imana tuvuga ngo murakaza neza bene data. Imana ibaha umugisha hamwe natwe turabishimiye. Amen. 1 2 3 murakaza neza bene data. Imana ibaha umugisha hamwe natwe turabishimiye. Nimuhoberane mwifurizanye umugisha w'Imana. Badukurikiye online bahabwa umugisha. Imana ibaha umugisha. Uwiteka bagire neza kandi bahabwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu. Mushumba wacu arakoze. Reka rero n'ubundi rayiti idufashe ihimbaza Imana inakira abashyitsi. Kandi reka sabe twahoze tuvuga ngo Yesu, iryo zina rya Yesu ngo ndarikunda. Umuntu ukunda iryo zina rya Yesu akaba afitemo bandu niyamamaza ubutumwa bwiza. Fata telefone yawe ushyire kuri stati, woherereze abo ukunda, wabwire ngo mwakire ubutumwa bwiza, ubifurize icyumweru cyiza. Uraba uvuze ubutumwa bwiza. Ndabona ari bake bafite telefone. Mwese ni ntuza se yayindi rahira ko mukanya ntabona amafoto yanyu. Reka rero igihe bashyiramo ibyuma neza nimushyire kuri statu, mwohereze ubutumwa bwiza. Kandi niba utabisobanukiwe aze protocol iragufasha twamamaze inkuru nziza ya Kristo. Imana iduhana umugisha. Hallelujah. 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 Yeah, muratwishimiye. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mbere ko dukomeza ndashaka gushima Imana kandi nshima n'ababyeyi bo mu rugo. Turabashimye cyane kubwo kutwakira. Burya nduwa hano. No burya ku Muhima najyaga nza na Bishop Ngoga, ndumwana wa Modo Jesus. Rero twarabanye kugeza icyo gihe, none nishimye kugaruka mu rugo kandi ntaje ngenyene. Ntago mubyishimiye. Ndi kumwe n'ubasumba bose. Umugore mwiza pe Imana yampaye. My love Tracy, ndagukunda cyane. Yes. Babyeyi baruta rwose. Ni mwiza cyane. Amen. Tukaba twazanye n'abavandimwe ntago bakunda kugaragara, ariko Imana ibaha umugisha. Placide na Pamela n'umwana wabo. Tugiye guhimbaza Imana. Ngira mugenzi wawe ngo haguruka dufatanye duhimbaze iyo Mana. Thank you Pastor Gabi. Pare wanjye yakoze kuba yantumira ndetse na light kugira ngo mbe hano. Munyemere dufatanye duhimbaza Imana. Icyo nari nyenye, icyo nari nyenye, nicyo yamaye, nicyo yamaye. Nari nyenye imbabazi, nari nyenye imbabazi. Arambabarira, arambabarira. Nari nyenye imbabazi, nari nyenye imbabazi. Arambabarira. Gira mugenzi wawe ngaguha umwanya ugiye guhimbaza Imana. Yaguhaye ibyiringiro, yaguhaye amahoro, yaguhaye kuryama ugasinzira. Hallelujah. Ngaho nyeganyega. Icyo nari nyese, icyo nari nyenye, nicyo yamaye, nicyo
abantu bari bakennye keya hano hantu sinari nzi ko iwacu muri Betesida mwiyumanganya bigezaho reka basi nivugire ngewe nukuri nari nkennye keya wowe ntabwo byakubayeho baza mugenza ngo wowe nta wahoranye keya wahoranye affection ngewe ngeze muri Kristo narazibonye zuzuye kandi zisanga nongeye kugusaba ubiririmbe nk'ari ubuhamya bwawe nari nkenye keya keya nari nkenye keya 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 arangurwakaza nari nkenye affection nari nkenye affection arangurwakaza nari nkenye keya keya nari nkenye keya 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 arangurwakaza
umutima ntabwo ari umuntu ivuze Yesu ita indirimo gutuma mpinduka ahunga inzira nyabage mudusese kandi mfira ata twese nahoraga Yesu arebera mu madirisha Yesu tarobanura ku buto araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarima gutuma mpinduka urugero rwiza nkahunga inzira nyabage kandi mfite amasezerano atabarika zaburi ndirimbo siya benaza nimba mutima ayiwe bitubuha Yesu yakongeje itabaza yudura umwijima umucura yamagaritse umusoho hayoyoyo muvugiriza umuntu turavuga imirimo iyo turavuga we turavuga imana turavuga hari abamubonye wowe kandi habwa ikuzo ndashaka kumva abirigiye abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabako riba abiri barabahemukira ndetse babahanga amaso twagiye wowe kandi wowe
Imana we umva nimucote we umva nimucote we umva nimucote we umva nimucote we umva mumvugirize impundu. Hallelujah. Hallelujah.